ngabo y'ikirenga ati ndamukunda ngabo yihesonguriye ejo ubundi azaza kubareba umutima utoroka igitereko iryo banga ryawe kuri bwihirwa naryo ngo harahewe nakire ngo umusore wasumba musaza we umutima utoroka igitereko atumuhungu nsize inyuma yacuritse icuma araricuru ko yihenza akarahira ngo harashaka yadi wacu mwiza Jimmy mukanya nabo bageze ahangaha muze kuma uyu reka twakire famiye Jimmy abashyi menshi kuri famiye Jimmy abashyi menshi kuri famiye Jimmy abo ngabo bakaba ari umuryango w'inshuti cyane n'abageni b'uyu munsi reka tubasohagare hariya famiye Dani nabo reka tubasabe bakire mubakire n'amashyi menshi nk'uko byaranywe famiye Dani thank you famiye Dani mubahinzi babibase with the honor please welcome famiye Fabien Okay. Twakomeje. Thank you. Murakoze cyane. Mwegere hano bugufi. Please welcome Famiye Patrick. Famiye Patrick, please welcome Famiye Patrick. Tubakira hangaha. Tubakira surprise kuri. Please amashyi menshi kuri Famiye Fabien. Amashyi menshi kuri Famiye Fabien. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuri Famiye Fabien ni umunsi w'amateka ni umunsi udasanzwe ni umunsi hanyuma uyu munsi yari bizwi ko ari ibirori bya Chantal Madame Patrick ariko bihindutse ari ibirori bya Ange Paul Munyaneza amashyi kuri Ange amashyi kuri Ange cyane amashyi twese duhagaze please twese duhagaze amashyi kuri Ange amashyi kuri Ange amashyi kuri Fabien wateguye ibirori ashaka kugira ngo dutungure inde Ange wow amashyi kuri Fabien amashyi menshi mu kabyaro murakoze cyane reka mbasare mwicare amafoto nyaboneka hari n'abandi bari hariya okay dukeneye ifoto yindi ya Famiye Patrick nka Famiye d'honneur ifoto ya Famiye d'honneur bari kumwe hanyuma ifoto ya Dani Famiye d'honneur ya Dani hanyuma ifoto ya Famiye Jimmy Famiye d'honneur aho twabateguriye ngo bakeneye pica muri noneho mwese begerane bakeneye pica muri kumwe uyu ni umunsi udasanzwe kuri Fabien umunsi udasanzwe iriya ni imiryango y'inshuti imiryango idasanzwe kuri Fabien n'imiryango mwese mu miryango y'inshuti ariko barakoze cyane ati namwe koko thank you urakoze cyane aha Ange uraho reka basabe muzamuke baba muri protocole muri ababyeyi muricara kuri ruhande abagabo muricara kuri ruhande mwerekeza umukobwa umushyitsi wacu mwerekeza uri uramwitwariye Fabien ntabwo utamureka
aramwitwariye rwose mwicarire hanyuma Chantal ngo uri umugome. Guys, indi foto. Another picture please. Barabonye nkunda kwihuta rero. Nizere ko nta muntu bacikana buri wese afite icyo ari kunywa icyo ari gusoma. Ngabo, ubu uri gusoma cyangwa uri gusoma igitabo? Uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuri Fabien ndetse na Ange. Ni umunsi udasanzwe mu mateka yabo kubera yuko ni umunsi bujijeho imyaka 6 babana maze Imana ye gito wundi yumvireho. Ikindi cya kabiri mu mateka y'umuryango wa Fabien ryari isengesho rikomeye cyane kubera yuko uyu munsi nk'uyu nguyu yifuzaga kuzagera ari kumwe n'umuryango we, none uyu munsi Fabien n'umuryango we bakaba bicaye mu ntebe y'icyubahiro ndetse abandi bicaye ahangaha abaturutse muri Dallas bazanye na Justin bari kumwe n'umugabo ahangaha Kamana. Dufite abaturutse muri Austin bazanye na Shadrach ndetse na Peter Prosper, hari ndekora Tuombe. Dufite n'abandi mwese reka mvuge ngo turabakiriye kandi mugubwe neza kubera yuko uyu mwanya nk'uyu nguyu ni umwanya udasanzwe kubera yuko kuri nge byandenze. Fabien yagize amateka adasanzwe, imyaka myinshi yabayeho. Fabien ari muri serivisi nyaboneka. Fabien cyaka cyamwishe Patrick, Fabien cyaka cyamwishe Ange cyaka cyakwishe. Amateka yari menshi cyane, amateka adasanzwe. Fabien yifuza yuko yabona uwo bari kumwe ndetse akamwerekana. Mu mateka yambwiye ngo namenyanye na Ange, yambwiye ngo mbabwire ngo namenyanye na Ange kuva turi abana maze turakurana. Bigeze mu gihe gitoya cyane haza kubaho amateka baratandukana. Ange ajya mu Bugande, Fabien aguma mu Rwanda, ariko urukundo rwabo rukomeza kuba ruri kumwe. Ntabwo byari byoroshye. Ange nyuma y'umwaka umwe cyangwa imyaka birafata inzira yerekeza Denmark, maze Fabien urukundo arakomeza araruzirika. Igihe kiza kugera, Fabien ati aho kugira ngo nkomeze kuba nyenyine atereka nguruke. Imana iramubwira murugurutse mugeza muri Amerika. Ageze muri Amerika ati narigize ngo nsanze umukunzi wanjye none bangenye muri Amerika. Fabien uruko bigenze ntabwo byari byoroshye. Imyaka yose yamaze ahangaha muri Amerika yahoraga avugana nawe kuri video call. Ndumuhamya wo kubihamya. Hari igihe bigeze kurara kundaza ijoro, Fabien ari kuri video call bari kuganira. Nanjye nasaba Imana ati uwampa umunsi umwe bakabana, maze Imana yumva kusenga kwanjye. Igihe kiragera, Fabien araguruka aratubwira ati reka nohereze ababyeyi Igisenyi maze bagende gukora iki, gufata irembo, asabe bakwe, byose birarangira. Fabien yanga kuguma wenyine. Uyu munsi imyaka 6 ishize, ubwo ni muhe mwaka mufashe uhereye uyu munsi imyaka 3 mwaka 2010 na 4 na 3 na okay, musubire mu mibare. Imyaka 6 ishize Fabien araguruka aragenda ajya Denmark. Ageze muri Denmark ajya kuzana ihogoza rye ikibasumba Inyange ya Rutakwera. Witende uyu munsi ntabwo ndi kubite rya zina, nkunda kwita abashakanye, nkunda kumwita ngo ni Kirizaboro.
n'abandi n'ayandi utsirikira imbeho y'igicuku Fabien apana ngewe Fabien ni mutsiri uriya namwise amazina ni Ange cyangwa se Marayika. Ange Fabien igihe kigeze gusenga kwe aza muri Amerika, none uyu munsi Ange, please give it up kuri Ange na Fabien mumpera amashyi. Fabien urukundo rukomeza kumurya maze Imana imuha abana b'impanga. Impanga ziba ziraje Lucas Logan. Fabien urukundo ruramurya nanone haza umwana w'umukobwa Laura. Hanyuma Fabien ati madame ati reka da imfura yacu iri hehe Javi abo nawe abaraje. Aha uyu munsi Fabien akaba ari kumwe na madame n'abana bane. Abasore barimo hano bibarye Fabien we yarabirangije. Hanyuma Fabien aravuga ati neretse ubukwe muri Denmark nyuma y'umwaka turabasiga, none uyu munsi ndashaka kugira ngo nereke abavandimwe inshuti muri ahangaha kugira ngo mbere ku rukundo rwari hagati yanjye n'umugore Imana yampaye. Umugore mwiza umuhabwa n'iki? N'Imana. Urugo n'amatungo ababyeyi barabikuraga ababyeyi, maze Imana muri kwa gusenga hari ibintu bajya bakunda Fabien na madame bakunda gusenga. Bajyaga bapfukama bagasenga bavuga ati ariko Mana uzatuzanire umukecuru. Hanyuma igihe kiragera Imana yumva gusenga kwa Fabien, yantangiye kugira emotion, maze yumvise gusenga kwa Fabien na madame. Mama Fabien araza, mukuru we araza, hanyuma barumuna be baraza. Yemwe urugo rwa Fabien ruhabwa umugisha. Fabien ati reka muri ko nshuti n'abavandimwe abikoza famille Dani ati turagushyigikiye, abikoza famille Jimmy ati turagushyigikiye, abikoza famille Patrick ati uzambera na pare ariko bizakwitirirwa. Hanyuma uyu munsi kugeza kuri umunota Ange arazi yuko tugiye kugaragira Chantal na Patrick, ariko birangira wambaye ikamba ry'ubutoni, ikamba ry'ubutwari, ikamba ry'umuryango. Ange araryambara. Mumpera amashyi nanone umuryango wa Ange. Umuryango Ange na Fabien. Nihuse cyane ndangiriza amateka ya Fabien aho ngaho, rwari urugendo rurerure, ariko mumpera umwanya Isole umuntu uhagarariye umuryango wa Kagaba aguruke aze atugezeho iby'uyu munsi ndetse n'urukundo n'ishimwe aho Imana. Reka tumuhe mumpera amashyi Isole. Bavandimwe muri aha ndabasuhuje. Mbere yuko ngira icyo mvuga ya byose, ikigomba gushimwa ni Imana, kuko Uwiteka yari kumwe natwe nta cyaduhangara. Ni ukuri ndishimye cyane kandi biranejeje kubona ngera ahangaha. Twari tuzi ko murumuna wanjye twaratekerezaga tukavuga ati ibyo ari byo byose aba wenyine, ariko nasanze ataba wenyine, nsanga abana n'umuryango, nsanga yarabanye cyane. Ni ukuri ibyo bintu byaranshimishije kandi n'umukecuru wanjye byaramushimishije. Imana navuga nti ihimbazwe. Ni ukuri Fabien ndagushimiye kuko wahesheje umuryango ikuzo, kuko waravuze ati nakoze ibirori umuryango wanjye udahari, umukecuru wanjye adahari, ariko ndifuza kuzabibereka
nk'ibyo nakoze, nkabibagaragariza ko uwo nakunze twabanye neza kandi tukabana mu mahoro n'Imana ikatwungura. Ni ukuri icyo ndakigushimiye, Imana izakomeze kuba umugisha. Fabien ajya kuza uko navuga nti yari umwana, navuga ko namureze ndi kumwe n'umukecuru wanjye turafatanya, ariko ajya kuza aranyongorera ati ndagiye, ariko mu buryo nanjye byantunguye. Yakundaga kutagira amagambo menshi yo kuvuga ngo avuge uti ndagiye, ahubwo yaje kubibwira ku munota wa nyuma, kuko nanjye nabaga ndi mu zindi serivisi, ariko ku munota wa nyuma aranyongorera ati ndagiye. Amubwira ati rero murumuna wanjye genda, twabaga tutaramenya ko hagendwa, kuko yaje abantu bataratangira kujya bagira gahunda yo kuza ari benshi. Kumvaga umuntu uje muri Amerika tukumva ko ajya ahandi hantu. Mu by'ukuri ajya no kurira indege, njyewe ntabwo namusezeyeho, ntabwo nabonye umwanya wo kumusezera. Mukecuru ajya kumusezera, barampamagara ati yagiye. Ni Imana izamubane imuhe umugisha, yagiye. Igihe nikigera tuzabonana cyangwa tuhurire mu ijuru. Mu by'ukuri nk'uko yasenze natwe tugasenga, kuko mfite umukecuru usenga cyane. Yajyaga nabone mu butayu, yajyaga ahantu agasenga akavuga ati nzahure n'umwana wanjye kandi tuzabonane twese turi bazima. Imana irabimukorera, turaza tugere amahoro. Ni ukuri Fabien, wowe n'umuryango wawe ndagushimiye. Ikindi cyongeyeho nshimiye abavandimwe babanye nawe. Aba bose hari abantu mwabanye b'inshuti, ni ukuri byagiye bidushimisha kumva ko ubana n'abantu tuzi kubana. Baravuga ngo hari ukuntu bavugaga muri Afurika ngo abazungu barabavugaga bakavuga ati bazakurya cyangwa se bakujyane n'ahandi hantu, ariko ni abantu. Nshimira abantu mwabanye cyane, Imana izabaha umugisha, kandi na n'ubu turacyari kumwe. Uko wabanye natwe tuzakomeza tubane nabo. Navuga nti ngo umuryango wawe wa Kagaba so yadahari, nanjye mpapari, naba ndahari nawe ukamba mu ntege. Mukecuru arahari, nta rutugu rukura mu rusumbi ijosi, arahari, ni umujyanama, n'abandi bose bakafatanya tukajya inama. Mukomeze mwubake urugo rwanyu neza, ababyeyi bazabagira inama, nanjye mukuru wawe nzagufasha kujya inama, tuzuze ibitagenda neza, n'ibigenda neza tubyongere. Ni ukuri Ange na Fabien, Imana izabaha umugisha. Ukoze ibirori tutakekaga, wabigize washatse kugira ngo Ange umukorere surprise, ariko natwe ni surprise, kuko natwe ntabwo twari tuzi ko wabidukorera. Ubitwereke nk'uko mwabibonye. Ni ukuri wakoze kugira ngo twereke. Ni ukuvuga ngo ibya mbere byari biryoshye, ariko bigaragara ko ubu byaryoshye cyane kuko natwe twabibonye. Ni ukuri rero iyo message nihaye abantu bose ko twabyishimiye, kandi nabo mbashimira kuba bitabiriye ibi birori kugira ngo bakugaragire, natwe batwereke nk'uko mwari mubanye. Imana ibahe umugisha, murakoze. Mwongere umwana amashyizo. Aha, hari akabanga barabirishanye kugira ngo nanjye bazacururuke, kuko nagarabyakira.
dufite perezida w'umuryango w'abakuze Nganizi, reka tumwakire kugira ngo nawe yegere bugufi aze atugezeho uburyo abona iyi gahunda. Perezida, hanyuma perezida w'umuryango w'urubyiruko nawe yitegura kugira ngo nawe aze gukurikiraho. Murakoze cyane. Bavuze perezida ndavuga ati Trump naje. Ndishimye cyane ku bantu batanze abashyitsi bitwa Nganizi Kayishema. Nkaba ndi hamwe bavandimwe n'umufasha n'abana n'umukecuru, twese tukaba twaje mu butumire bwa Fabien umwana wacu. Twabonye ubutumira umuryango w'abakuze abuduhaye, ariko duha kondisiyo tubugendereho, atubwira ko turi bugushyire ku rubuga rw'abakuze bitarenze iminsi 3 kubera ko ari ibanga. Tumubaza iryo banga rijya ku rubuga rw'abantu barenze 60, aravuga ati bikaba ibanga rwose. Uko nabibonye byabaye ibanga rero, uko yabidusabye ko twabimukoreye twabashyize ku rubuga. Uwiteka wabashije kurinda Fabien n'umufasha we n'abana, ikigeretseho akamurindira umukecuru, ikigeretseho akamuzanira mukuru we wari wasigaye barumuna be. Twavuga ngo Uwiteka ahabwe icyubahiro. Uyu munsi yewe namubwiye ati, nagerageje namubwira ati wowe duteranyije n'abagore iryo jambo narimubwiye, nari nabivuze ko ndibuvuge rwose. Navuze ati abamukurikiye twari dukora ibirori by'abana, ariko iki kirori cy'uyu munsi umugabo yadukoreye ni ubwa mbere tukibona. Tukaba dushimira intambwe yateye, tukaba tuvuga ko n'undi uzayitera n'undi uzamutera ingabo mu bitugu. Muri rusange tukaba tubashimiye, kandi tukaba dukomeje kwifatanya namwe muri gahunda zose muzaba twiyembazaho, tukazafatanya namwe. Imana ibahe rwose. Uyu ni perezida nyuma ya Trump niwe nawe. Okay, muri uyu mwanya reka twakire Mr. Emmanuel Ngabo kugira ngo aze ahagarariye umuyobozi w'urubyiruko kugira ngo tugezeho ijambo. Uyu niwe uturangaje imbere nk'urubyiruko. Kazi nkavuge. Murakoze cyane. Fabien, salut. Turanezerewe kuri uyu munsi, ni iby'ikundiro kandi biranejeje. Ntawe utabona icyo avuga kuri uyu munsi kubera ko ni umunsi unejeje. Fabien aranezerewe, umuryango uranezerewe, urubyiruko turanezerewe, ariko ndahamya neza ko Ange ashobora kuba anezerewe birenzeho. Aho twicaye hariya turavuga ngo Ange yatangaye mu gitampero, ubundi abandi batangaye, oh my God, wabikoze, no! Ariko we yabirebye, aramutse abana, aratambuka, ajya aho bamweretse kujyana. Twavuze tubyita muri mu gitampero. Ariko Ange, congratulations. Fabien, bifuje indi myaka myinshi, mubane, mufite abana 4, muzongeho abandi 4. Muzabyare mu wese. Mu izina ry'urubyiruko turi kumwe namwe Fabien, ufite abana 4, akora cyane urubyiruko kugeza igihe, ariko nubwo wagira imyaka 99 menye uzagura urubyiruko, kuko abakureba hari twebwe tuganira aravuga ngo uyu musore ngihura nawe naramurebye ndabona ko ari umusore. Fabien nubwo yagira imyaka 90 umurebye ubona ari umusore, kandi nawe yagerageza kwiharanira
buriya nukajya bamurira muragasumba abandi ariko icyo kisumbuka ukamureba ku mutwe ubona ashaka gusaza ariko ntabwo ajya asaza Fabien ntabwo ajya asaza ubwo abasetse ntabazi icyo mvuze so mu izina ry'urubyiruko rero turanezerewe kandi tubifurije urukundo tubifurije kongera kubyara no guheka tubifurije umugisha w'iburyo n'ibumoso kandi tubifurije umubano ntabwo ariko ntabwo mufite umubano murawugira urukundo murarugira ariko bikomeze bityo cyangwa se abakristo bavuga ngo amen bibe bityo cyangwa bikomeze bityo ubwo rero nta byinshi nongeraho uretse kubabwira ko izina ry'urubyiruko tunezerewe turishimye kubw'uyu munsi mwiza wa Fabien kandi burya Fabien agira ibyiza byinshi babirone ntabwo bisubiramo kubona wari umaze imyaka irenga 5 niba ni 5 naho ari kugira umukecuru yaramburuka kera niho navuga ibyiza yagize burya kubona umukecuru wawe waramusize imyaka ingana kuri kongera ukamubona akaza mugaturana ni amahirwe menshi cyane Fabien ni umunyamahirwe kandi burya nta muntu ugira urukundo wabura amahirwe Fabien rero komereza aho ngaho Imana bari namwe ukomeze ubakire ukomeze umugwe neza kandi hanje ubutaha niba imyaka 15 cyangwa 20 bakagutungura gutya igitambaro uzabishyire ku ruhande maze uhite wigira ukuntu nyine ntabwo niba bateye nk'akarira nta n'amarira hano bigeze basereza noneho hari mu bukwe Beta yari ikinyarwanda kigeretse ikindi ageze aho avuga umusore aramuvuga amaze kumuvuga yabashe kuvuga umugeni avuga umugeni ageze aho atamusore arasepfura arangije intoki avuga umusore avuze umusore umugeni aratwenga araseka bihagije noneho umusore aritonda abakobwa bazi gufata positeri bazi kwifotoza wari mu bintu wabikurira rero anje nawe ubutaha uzahindure positeri uzafate positeri yawe y'ikigihe saba rero mwiza y'urubyiruko congratulations abashimeshi kuri kayizarira nabo burya n'umuntu agira umuryango akagira umuryango mugari dufite team yitwa ngo we are strong awihagarariye n'ahandi ariyizi n'ahaguruke kugira ngo aze Fabien nawe ari muri iyo team yitwa ngo we are strong naze irimo igizwe n'abantu 13 wihagarariye naze hanyuma nawe atubwire iryo jambo atubwire naho we are strong maze kugera kuri kijwi cya mbere ngiki murakoze ndagira ngo mbanze nshimire abavandimwe bose baranga bitabiriye ubutumire bwacu ndagira ngo mbere y'uko ngira icyo kuvuga mpamagara umuntu umwe ko ndamubona hafi aha kandi nifashisha uyu nguyu I wanna see if you strong. Show me. See? He's strong. Congratulations. So, natwe rero hari ikintu twakoze cyitwa we are strong. Koko turi strong. Uko kuba mwicaye ahangaha, uko kuba bicaye ahangaha, ni uko hari imbaraga z'abantu z'umuryango mugari kandi ushoboye ufite imbaraga. Kuba strong rero ni uko nta mugabo umwe umugabo mubaho turi strong umuryango ukomeye muri Houston usibye muri Houston United States banatuvuga ndagaruka rero ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi perezida w'umuryango n'amafaranga Fabien yaduteranije ariko arakoze kuko kuduteranya bitandukanye no kudu ni byiza cyane bitandukanye no kudutandukanya araduteranije rero ni byiza cyane Fabien namubwiza kuri twebwe
abafite 9 abafite 20 abafite 10 n'ingahe ariko ibi birori byateguriwe by'umwihariko umutima w'urugo burya urugo cyangwa se umuntu agizwe n'ikintu gikomeye ni umutima w'urugo rero twamutunguye ntabwo yarusagara bayikaje ko burya ahora atuje twamutunguye rero kugira ngo tugushimire twereke mama twereke mukuru wacu ibyo twabonye ibyo twagize by'umwihariko rero ibirori by'uyu munsi biruta iby'umwaka byabanjije kuko bakoze ibirori ngira ngo ari abantu babiri ariko ubu ngubu bakoze ibirori bagera muri 6 Imana ndayishimira by'umwihariko urwaro byabo ndetse n'abantu ubwabo bishimiye ibyabo iyo nigisha rero iri mu rugo rwanyu niyo twakwifuriza buri wese wahagara kuko aba bantu ubwabo bazavuga ati barafite icyo babonye bati ibyo ari byose papa na mama they did and they do and they will do something more than this sicyo wanda ubikizungu ko numva abana rero byo kuvuga ariko by'ukuri kwishimiye iki gikorwa kuko mama ntiyatashe ubukwe kuko ntiyatashe ubukwe ngira ngo yari uruhare hari benshi batabutashye nanjye ubwanjye n'umuryango wanjye ntabwo twabutashye ariko turabutashye bagira ngo munyemereye dushimire byimazeyo by'umwihariko Ange kuko Ange yataza kubaho yataza kuba umugore wacu ntabwo ibirori byari kuba Fabien rero wihangane dushimire Ange mwumvira amashyi yaboneka ndagira ngo mvuye kujya ngabo perezida w'urubyiruko buriya yaza ngo oh my god hari ibyo yari kwangiriza kubera ko ari umubyeyi ariko yabazi hari nagiranya agira icyo nangiza maze umutima w'urugo arabibika aranezerwa buriya abatabizi abatemaranga ntabyo bazi buriya Kagaba uyu munsi na Ange uyu munsi ni abageni kandi bazahora n'abageni ubutaha tubonye bitoye ubutaha bizaba bimeze neza cyane nshimire n'umuryango mugari we are strong dufite byinshi tugomba gukora dufite umuryango ufatika turafatanya muri byose ubukwe ibirori imirimo shishikariza ari publicité ariko ko buri wese yakwifatira na mugenzi we kugira ngo bagire imbaraga zigaragaza nyinshi Imana rero yirabashe twese batangaha kandi twese turishimye ndumva nashimira ahose ndetse ngashimira by'umwihariko Chantal watunguranye nawe niyo gutanga ikamba buriya kurekura murabizi ariko Chantal nawe na Patrick ndetse n'abandi bose batanze uyu mwanya ngo pfundikire ibanga nanjye muzambere abanyamabanga murakoze wabyumvise niwe next wabyumvise madam urugero ntabwo yakubwiye ntugire ngo yakubwiye okay murakoze cyane mube amashyi uhagarariye timu ya We Are Strong hari benshi bayumvise buri munsi ntabwo bari bayizi ariko hari benshi bajya bayumva izina rivutse vuba ubundi yitwaga Brochette ariko okay ndagira ngo muri aka kanya hari umuntu wari wikoreye umutwaro ukomeye uyu muntu yarikoreye umutwaro awutuye nona Patrick wari wikoreye umutwaro pe Patrick kubikiriwa Patrick haguruka uze hano uyu uturi umutwaro kabisa ndagira ngo uturi umutwaro usubije Fabien naho duturi umutwaro wasigaye naho gutuye hasigaye ngaho ibyo musa murakoze Fabien ya byose nagira ngo mbangire ngo felicitation kuko Peter bivuze uyu mutwaro wemeye kabisa nari nzi ko ibanga ryanjye rero gibagari ariko iri banga risi uko ryashoboye ko ntikuribika ariko kuri yarabikijwe na Fabien nta kuntu yari kushika mu by'ukuri Fabien rero
ndagira ngo nshimire n'abantu bose bitabiriye bumvise ubutumire. Imyaka 6 irashize waragiye i Burayi mu rugendo rurerure, abenshi ntitwabona uburyo bwo guherekeza ngo tujye kureba ibyo birori kuko ubukwe ni ikintu gikomeye, ariko turashima ko Imana yibayemo iyo ngiyo ukamera neza. Ariko ntibyarangiye iyo ngiyo, waravuze ati nubwo ngiye ababyeyi banjye ntabwo bahari, ariko hari n'undi muryango mugari mfite aha ngaha muri Soni, ariko unabizigara ku mutima ku buryo uyu munsi natwe twabashe kubyiboneraho, kandi by'umwihariko n'umuryango wawe, ababyeyi n'abavandimwe bose babibonye mu by'ukuri ngo mushimire. Ikindi nagira nabanza nisegure kuri Ange, uwo ku gihe cyose yari ko agiye kuntungura, ariko wateguraga byose agiye gutunga, ariko nawe uyu munsi ni kimwe kimwe. Ariko nkamushimira umurava yitanganye mu by'ukuri bwo azi ko ari ibyanjye ategura, ariko ubushake yabishyizemo, ingufu yashyizemo zose mu by'ukuri yakoraga mu bikoreraga. Kuri ibyo nkamushimira umutima wari wagaragaje nuko ari wo wikorera kutabizi. Fabien rero ibi ntabwo twe tubimenyereye mu by'ukuri, ahangaha udutsinze icy'umutwe buriya. Ganizi niba wavuze ngo dutangije n'abagore ntabwo yabeshye, ariko nanone duteye ishyari ryiza. Duteye ishyari ryiza mu by'ukuri. Umuntu iyo ugiye gushaka umugore ntabwo biba byiza, urukundo ntabwo rurangirira aho ngaho, makosa ko umunsi birangirira aho ngaho. Ahangaha kugira ngo wibwije benshi muri twe ko, kandi by'umwihariko Ange ni urwego rwo kumugaragariza ko urukundo rumufitiye bwa mbere mukimenyana ukiri rwa rundi y'imyaka 6 bitigeze bigabanuka. Mu by'ukuri icyo cyari ari ikintu urugero rwiza utanze no mu bandi barumuna bacu bari inyuma, kandi akaba ari natwe duteye ishyari ryiza ryo gukomeza gutera ikirenge mu cyawe. Ikamba rero waryambaye nani ngabo yabanje kuvuga ko ntabwo yagaragarije amarangamutima ye, ariko ndakeka ko nawe atabyumvise ko ubari bwabyumva ageze hari imbere, kuko ntabwo yumvisha ko twanze kujya ku muryango azi ko ari igihe bagiye kuririmbira, ari igihe bagiye gukora serivisi, ariko uko biri kose bagenda ari porosesinga araza kubyumva hari. Ahubwo Fabien yajya namukubita imigeri iyo by'impamvu yabyo ngo n'izindi magambo. Rero Fabien nk'uko twaje ahangaha n'isabukuru y'imyaka 6, mu by'ukuri twakwifuza ko urukundo mwagiranye kandi rwamuriraje uyu munsi ko rwakomeza n'imyaka 100 twe twazagaruka n'ahangaha, na nyuma y'imyaka 50 twagaruka mukimeze twakundi. Murakoze cyane. Patrick ari umutwaro uyu munsi, Patrick araruhutse. Hari umuntu wambwiye ngo ndashaka kugira icyo mbwira Ange. Nabitse ibanga igihe kinini, nabitse ibanga. We ntabwo ndumubwire ngo ahagwaze hano, ariko ndamubwira mvugira aho abari. Ibanga aribika akavuga ati tugende gushopinga, ariko nzambara tujye kugira gute. Ari ahatanga umwanya we wagiye kuvuga ahagarariye ababyeyi bari ahangaha, batanze umwanya wabo bose bakava mu kazi saa 10 nyuma yuko ntibibagirwa bagahita na Ange bakajya gushopinga. Chantal akira iri cyubwira n'izina ry'aba ngaba ababyeyi bari ahangaha beza cyane, iri cyubwira Ange. Congratulations Ange, uraberewe, uri mu bihe byiza, urasa neza cyane. Fabien akibimbwira bwa mbere yaravuze ngo ndi surprise, ntabwo nkeneye kuzabibwira Ange, ariko antegeka ko nkeneye kuzamutegura n'ibyo azambara. Hanyuma ndamubwira se urumva azambara twagomba kwambara umweru. Ange nibwo twagiye mu isoko, ariko bamaze kumusobanurira ko ari ikirori cyane. Noneho ampitiramo dress, ampitiramo iyi dress, avuga ati nayikunze cyane nzayambara. Noneho arambwira ko nawe ngaho mpitiramo, kamuha dress ngo yamuntu urushungi, ngo sikuti utambara urushungi ari ikirori cyawe, kuko ngiye kutambara umweru. Hanyuma baza kungira inama ngo ningihitemo, ariko nzi kuza kumubwira ko ngiye nzambara urushungi nambaye ku buto bwanjye.
hanyuma twatashe ntaguze ikanzu nawe ataguze ko twananiwe gufata icyemezo ndi kwanga kugura ikanzu ahari. Ubwo hanyuma nza kuva mu kazi twumvikana na Jeannette naze kumuzana duhurira mu isoko. Ikanzu twaje kumuhitiramo arayikunda cyane ariko antegeka ko nanjye ngura uwo munsi. Ubwo bituma nanone tutaha tutaguze kubera ko ntari kugura ikanzu abona ari kwambara umweru njye ntari kwambara umweru. Hanyuma nza gusaba umugabo we ko abidufasha ko byari byatugoye ndavuga ngiye nzajya kugura iyanjye iwe bazajyane y'ipime dress azayishima tumuha idea y'amakazi twahisemo. Amahirwe barajyanye ahita umugabo agenda afata ikanzu twamubwiye ngo iyi ngiyi niyo muhitiyemo. Ubwo nagezeho yamaze kuyipima turayimushinga turataha. Uyu munsi rero yambaje wambaye iyo kanzu ndavuga ndibuka ko turi surprise umugabo ntabwo ashaka abona ko nambaye umweru wenge ndibuze guhindura hanyuma ubwo tugeze ahangaha aravuga nese wo kujye kwinjira kandi utarahindura. Ndamubwira no urabona ko umugabo ari hano twinjire nitugeramo gihe bari bumusapurayise ndasubira inyuma ajye guhindura ikirori gikomeza. Ubwo ni ikirori cyakomeje. Congratulations again. nabyishimira kwifadiye icyo nshaka kuba kwifadiye ni ukumushimira ku ntara rwanjye kandi abenshi bamuvuzeho ntukakajya kandi aho nicaye ku ntebe numva akantu kavuga ngo ku nawe wageze icyo uvuga none nanjye mfashe kano kanya Fabien twamenyanye mu 2011 duhuriye muri YMCA
ubwo araza aransuhuza aravuga ngo wakumbiye ubwo umuntu wari wamubwiye ari Jeannette ko Jeannette nawe yari yaraciwe na YMCA duhurirayo noneho Fabien amubwira ati ya ni njyewe wenda wakubwiye Fabien yaravuye muri state yitwa Washington ubwo aho ubucuti bwatangiriye noneho tukomeza muri urwo rugendo rw'ubucuti ndibuka ko ariwe waje kugira imodoka mbere yanjye noneho aho nakoraga akajya aza kumfata igihe basi yasize agahita abwira Fabien man basi yasize agahita aza akamfata akareka ibyo akora byose agahita aza kumfata noneho muri iyo minsi dufitanye ubucuti kuko yarazi umukobwa icyo gihe twakundanaga w'umunyakenyakazi twari twarahuriye mu rusengero akajya ambaza amakuru ye noneho umunsi umwe aza kumubwira ati w'umunyakenyakazi burya yari ari kunshakaho ibyangombwa naraga ari urukundo none twarekanye ahita avuga ngo undi mwana waje ubwo ari kumubwira madamu muzakora connection ubwo bitangira gutyo ababereje nimero ya madamu ubwo mu ijoro aho nari njyanye mu rugo iwanjye muri aparitema ndamutelefona hano bite ubwo nanjye ndagutera imitoma aho ngaho ubwo noneho Fabien amubwira rero njyewe ibyo ntabwo mbizi rero wowe uzabigiramo wowe akajya kubaza ahangaha ku ruhande akazana ibyo ashaka kumenyaho ubwo bitangira gutyo mu gufata irembo bararifata mu gusaba byose birangiye mu bukwe bwanjye kuko nabukoze mu kwa munani ari kwitegura kujya gukora ubukwe muri Denmark ubukwe bwiwe ni nkaho ari njye wamutindisha nubwo ati ubukwe bwanjye buzabanza mbere none wowe urashaka kujya muri Denmark kandi ariwe wankoreye inzira zose kandi wibuke ikindi ugomba kudufasha muri kimwe cyose ubwo yemera kunyambarira ubukwe bwanjye yaranyambariye ubwo burangiye ubwanjye bwagati mwana ubu nanjye ngiye Denmark ngiye gutegura ubwanjye aho tuzajya umugisha tujya mu bukwe bwiza iyo Denmark ubwo mu kugaruka asizeyo madamu ubwo bucuti bwarakomeje akomeza kumbaza uko urugo rumeze ndavuga ati ewa ni powa kabisa abana b'iwanyu ntacyo babaye ubwo tuza no gukorana mu kazi ka transportation ubwo niza kugera aho ngaho nanjye mu byanjye nawe akomeza mu bye ejo bundi bwana umugabo yarambwira ati uzi n'ibindi nujuje imyaka 6 ndagira ngo mutungure madamu wanjye Ange ndavuga ati none urajya gufasha gute ati genda umfatire iyi sare niyo wari kwireba we yari Dallas ubwo ndazi ndabwira se ushaka gukora surprise bizagenda bite ntazabimenya ngo akurikiza ikintu ubwo rero uyu munsi mubona ni uko wateguwe none ibirori wakoze kuduhuza nk'imiryango kandi Imana igumugisha uzakomeze kubana nawe n'urugo rwawe ibyo musariye mu izina rya Yesu. aha ntabwo byoroshye mu kanya mubise processes Jimmy byamugendekeye abasore barimo hano bari kuvuga ati twabonye umujyanama Fabien agomba kudukorana connection ngiye kubavuga harimo tombe urindiriye connection wayibonye hari umuntu wavuze ngo ngomba kugira icyo mbwira mukuru wanjye hari ikintu tugirindiriye abafite impano bazifite mu modoka mu kanya mwitegure hanyuma hari n'indi mpano iri buze kujya mu nda iri hariya iriya nayo tugiye kuyirebaho mu kanya ariko Vincent yavuze ngo
byanze bikunze ngomba kugira icyo mbwira mukuru wanjye, cyane cyane ko mureberaho byinshi hanyuma akaza gukurikirwa na uwo Ange abereye nyirasenge ari izi Vincent Navayo, wowe Ange abereye nyirasenge aze guhaguruka aze maze agire icyo atubwira. Vincent umwanya wawe. Murakoze Bertin. Nk'uko abandi bambanjirije mbere na mbere ndashima Imana. Ni byinshi twashimira Imana kuba tukiriho, ariko uyu munsi nanjye wambaye narabyumvishe numva ari ikintu kindenze kuba ngiye kubona ibirori bya mukuru wanjye nigeze mbonaho, byaranshimishije. Uyu munsi ntabwo nari buboneke, naje nyerewe kuko nari mfite akazi, ariko nageze mu nzira ndahamagara avuga ati uko bigenda kose ngomba kuboneka. Fabien, ngiye ngize ibyo muvugaho ni byinshi, ngiye byane kuko ni byinshi namuvugaho mukuru wanjye. Nabaye twarabanye nawe amfata nk'umwana, ageze igihe ndamubwira ati nawe narakuze nabagira umwana, ariko ngewe mu byo muvugaho bamushimiye, ngiye kumushimira ndashaka kumushimira kuko namushimira numva birandenze kuko ni byinshi yagiye amfasha. Arangije naramubwiye ati ngiye nijya kugushimira nzahamagara abantu mushimire abantu benshi babo. Fabien, 2014 nigeze ngira ikibazo ndi ku ishuri, nigaga mu mwaka wa 4 segondere, nibwo nari ngiye kurangiza umwaka wa 4 umwaka wa 6 segondere, ngira ikibazo cy'ishuri nsa nk'urihagaritse ivamo, ndavuga ati ntabwo nzasubira mu ishuri. Arampamagara, nari narayivuyemo ndi kuvuga ati ntabwo nshaka kuzongera kwiga. Afata telefone arampamagara arambwira ati Vincent, nshaka kujya ku ishuri. Ndamubwira ati ntabwo nzongera kwiga. Antera kuraje yo kwiga, njye numvaga ibintu by'ishuri ntazabisubiramo, ndashaka kuzongera kwiga. Uwo mwaka njya mwibuka, nageze aravuga ati Fabien yankoreye ikintu cyiza na n'ubu cyaramfashije. Nari ngiye mu nzira itari nziza, ariko we akomeza kumata jya ku ishuri ntabwo nshaka kubona utiga. Yanibuka byari bigeze mu kwezi kwa 5, abandi bamaze nk'ibyumweru 2 batangiye kwiga, numva master arampamagaye ku kigo nigaga arambwira ati kuwa mbere uzaze ku ishuri. Ndangije Fabien ndamubwira, anyohereza amafaranga njya ku ishuri. Icyo gihe kuri uwo munsi yayanyoherejeho, nahise mfata yamaye ibihumbi 75. Arambwira ati ugende ku ishuri ukure 20 narangiza andi uyajyane ku ishuri yatange, nzakohereza andi. Aho kugira ngo ayo mafaranga igende yatange, ahubwo yose nyura mu nzira ndayakoresha ndikumva ndashaka kwiga. Fabien ndamubwira ati Fabien, amafaranga bayanyibye, ntabwo nshaka kwiga. Ungera niba ushaka inzira zo kudashaka kwiga kujya ku ishuri, ariko arakomeza ararwanya, arampata njya ku ishuri, anyohereza njya ku ishuri. Nge icyo njya mushimira mukuru wanjye bijya bindenga, ni umuntu ajya guhatira n'ikintu wanze ariko ubona ari cyiza paka ukigezeho ukagikora. Fabien rero njye njya mufata mu bantu bose, mukuru wanjye niwe cyitegererezo cyanjye. Niyo ngiye gukora ikintu yabanza namugisha inama, iyo mbonye byanze nibwo mbona kwifatira umwanzuro, amubwira ati Fabien
urabona ko kino kintu byanze ahubwo ngiye kamubwira ko tugikora akanyumva ni umuntu dukunda guhuza rero Fabien urakoze cyane kubw'uyu munsi wateguye yabimbwiyeho arangije arambwira ati ugomba kuzaba ari ku kazi usaba uruhushya ko byagenda kose ugomba kubuhari narabikoze biranga ariko kayino babikunze njye nishimye mu bantu bari hano mwese mwakoze ariko icyo gushimira cyose nshimiye Demaye wanjye njye ntabwo nari muzi ariko ngo yaranze ndi umwana mbere niko yambwiraga mu biro bya mbere njya hano muri Amerika naravuga ati ndashaka kuzabona Demaye kuko yamvugisha kuri phone akambwira ngo azi ngo mfite imyaka 2 ariko narahageze uko namutekerezaga niko namusanze yanyaciye neza ajya mbese ntabwo ngiye nyumufata nka Demaye kuko nawe yambwiye kumpamagara nawe mbere yampamagara ngo bofu ariko ubu ngubu asigaye ampamagara zizi yarindeye okay ngiye icyo nashimira ndashimira Imana kandi Imana ijye ikomeza ibubakire ibongere imigisha urakoze urakoze cyane mu mpera amashyi Vincent agize neza afite byinshi yavuga mu gihe rero turi kwitegura kugira ngo tujye gukora gufata iriya mpano ijya mu gifu ndagira ngo mu minota 2